Nk'umukobwa witwa Jackie ujya hariya akavuga ukuntu ari indaya, ukuntu agomba gukoresha umubiri we. Bari banamuvuze hano, inama Ndagaya utsinze. Ndagaya umuntu ushobora guha platform nka Jackie. Uriya mwana twaramwihanangirije kenshi, ariko iyi ni last warning. Turabasaba abantu nka bariya ko badakwiriye guhabwa platform. Hari n'abandi bantu ubona showbiz bayigize amatiku, kunesha abantu. Urugero nka Fata ku Mavuta, turamuha last warning, turamuha last warning. Nibareke showbiz ibe showbiz, bareke showbiz kwihanganisha n'abantu, gutuma ihangana n'abantu, guhanganisha ibice bibiri, kuko izi showbiz nako izi social media, araza akafata umwe akamubwira ibi, akajya ku wundi akavuga ngo kanaka nawe yavuze ibi. Ndasaba imbabazi, ndasaba imbabazi ubuyobozi, ndasaba imbabazi Abanyarwanda muri rusange. Mumbabarire, hari ibintu umuntu akora agashiduka yakoze n'ibigize icyaha. Ariko nsabye imbabazi. Ntabwo Jackie nkiri muri ya shusho, ntabwo nkiri muri iyo shusho, muri uwo murongo, narahinduye kabisa. Basabye imbabazi nk'ababyeyi, mumbabarire. Ndasaba imbabazi ubuyobozi bw'igihugu aho buri hose, mbasabye imbabazi n'Abanyarwanda muri rusange, kuko muri ababyeyi. Umuntu arakosa, umwana arakosa, agasaba imbabazi akababarirwa. Mumbabarire kabisa, ntabwo nkeneye kuba igicibwa. Ndabinginze, nahinduye umurongo, naragerageje, mumfashe mwokabyaramwe, mumbabarire. Nicyo kintu cyonyine navuga kuri bino bintu, kuko byandenze, nta n'ubusobanuro mfite bwo gusobanura, kuko muri njyewe narahindutse, muri njyewe hari inzira y'ubuzima yindi natangiye. Nayo Muri turayijyamo mu kanya. Muri njyewe ntabwo nkiri Jackie nk'uwo bari kumentioninga. Mu by'ukuri ndi uwundi Jackie Uriya mushyashya. Jackie ni uwahahise. Uriya Jackie ni uwahahise, uriya Jackie ni wo muri ya sura yajemo, ariko narahindutse pe, hari undi murongo ndimo. Urizeza iki Murangira Biteri wavuze ati aratanga agasopo? Ubwa mbere n'ubwa nyuma birarangiye. Ikintu mwizezaho ni uko njyewe Jackie ndi uwundi wundi, ntakiri wa wundi wahahise nk'uwo yamentioninze. Ngiye musaba imbabazi, nsaba n'imbabazi Abanyarwanda muri rusange, nsaba imbabazi ubuyobozi bukuru buri hejuru. Ndabasabye imbabazi, mumbabarire. Nta kindi Jackie, navuga. wigeze uhamagarwa na RIB, cyangwa ukubyumva gusa ariko yabivuze Dr Murangira Biteri, umuvugizi wa RIB? Wigeze uhamagarwa mbere ngo biganirizweho? Ah, ibyo bintu nigeze no kubivugaho. Ahantu nigeze gutangaza ikiganiro mbivugaho, bitewe n'uko ni nabwo nari mbitangaje mbyemeye, bitewe n'uko hari umunyamakuru ugeze kunyataka, abona natangiye inzira nziza yo guhinduka, aranyataka, amentioninga nabi, amvugaho nabi, kubera yuko hari ibintu twari turimo turapfa. Uwo muntu naramutangaje gusa sinshaka kumuvuga. Kuko hano si ngombwa. Yego, Biri mu ntabwo ari murongo. ngombwa. So ubwo ngubwo njyewe ndabyemera. RIB barampamagaye kuko ni ababyeyi, kandi ikindi ntangariza Abanyarwanda, ntabwo RIB kuguhamagara ari ugufungwa, uba ukeneye no kuganirizwa nk'umwana wabo muri rusange, kuko ibikorwa dukora, twaje muri social media, nabo bayibamo, bafite uburenganzira bwo kukubwira ati kora iki, hindura iki, kuko ni ababyeyi. Njye naranavuze ngo na Kagame ampamagaye nakwitaba. Perezida w'u Rwanda? Yego. Nyakubahwa ampamagaye nakwitaba. Aka kanya se wakiriye, umaze kumva ibyo dogiteri yatangaje, wakiriye ubuhe butumwa, inbox, inshuti zawe, ababyeyi, muri makeya abantu b'inshuti zawe bakuru muganira, bakubwiye gute? Abantu benshi, bitewe n'uburyo ki njyewe ndabizi neza ko Abanyarwanda bankunda, abari mu Rwanda n'abari hanze y'igihugu n'abantu muri rusange barankunda. Hari n'abanzi banjye, yego barimo, kuko ntabwo watera imbere udafite umwanzi. Icyo ni ikintu abantu bagomba kumenya. Ikintu abantu nabakundiye ni uko bamaze kumenya yuko ngiye Jackie nahindutse. Bose banyoherezaga iyo iriya videwo, bakavuga ati Jackie, igira ikintu bivugaho, uce bugufi nk'uko n'ubundi usanzwe uca bugufi, nk'uko wemeye guca bugufi. Ndavuga ati murakoze cyane, kuko nagendaga nsubiza bimwe na bimwe bikanankanga, nkongera nkasubira inyuma nkavuga ati se kuko nakoze iki, nacumuye kuki, nacumuye iki nyine, ngatangira nkatekereza cyane. Ugira ubwoba, ugira umuvugizi ubwoba? Actually ntabwo nagize ubwoba gusa, numvishe ndi guhohoterwa muri njyewe, kuko ni ukuri kw'Imana, bitewe n'uburyo ki umuntu aba yaragerageje gukwepa ikibi n'igisa nacyo, nk'umuntu iyo agarutse kukwibutsa icyo ari cyo, aba ari kugukomeretsa. Bari gukomeretsa. Ariko nsabye imbabazi, nsabye imbabazi, ndabinginze mwokabyaramwe, ndabinginze, mbasabye imbabazi, ubuyobozi bukuru bw'u Rwanda, ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu cy'Abanyarwanda, Nyakubahwa Perezida Kagame, RIB, minisitiri. Y'urubyiruko mwese, mbasabye imbabazi. Jackie bamentioninze, batangaje, ntabwo ari we nyiriwe. Narahindutse, ndi mu yindi nzira. Ndabinginze, sinshaka kwibuka ahahise hanjye. Ndabinginze, ntabwo nshaka kuyibuka. Murakoze cyane. Jackie, tujye no mu rugendo rushyashya, urugendo rushyashya. Ubu ngubu Jackie noneho ari gukora iki?